Akaririmbo kiswe African Queen ka Two Face. Ati uri umwamikazi wanjye wa Afurika. O Nyagasani, o Nyagasani, nk'uko izuba rirasa urumuri rukagera ku isi, niko washyize urumuri mu buzima bwanjye. Ni wowe nigeze kubona inseko yawe imurika. Ejo hashize waje mu nzira yanjye, hanyuma uhindura ibintu byose kubera ubwiza bwawe. Watuma umuntu aririmba ibintu bisanzwe ukabihindura ibitangaza. Ndabizi, urarumurika kurusha ukwezi, ukamurika kurusha inyenyeri. Nuko umeze, uri umwamikazi wanjye wa Afurika. Mukobwa, uri inzozi zanjye, unjyana aho ntigeze njya. Umutima wanjye utuma uririmba ngo ringa ringa. Uri umwamikazi wanjye, uri umukobwa w'inzozi zanjye. Unyibutsa ikintu kimwe, unyibutsa ubwiza bw'Abanyafurikakazi. Oh yego, uri umwamikazi wanjye wa Afurika. Oh Nyagasani, oh Nyagasani. Out of a million, you stand as one, the outstanding one. I look into your Iyo ndebye mu maso yawe, icyo mbona gusa ni paradizo. Wafashe ubugingo bwanjye urabufata, nsigaye numva ngushaka cyane. Ese ni gute nakwirengagiza ibi byiyumviro mba niyumva muri njyewe? Nta muntu n'umwe wagusimbura, nta n'umwe wagusimbura. Uri wa wundi utuma nseka, ugatuma numva ndi gucubira muri Nili. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, umukobwa w'inzozi zanjye. Untwara ahantu ntigeze njya, umutima wanjye ukavuga ngo ringa ringa ringa. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, umukobwa w'inzozi zanjye. Hari ikintu unyibutsa, ni ubwiza bw'Abanyafurikakazi. Nizere kuri bumfollowinge. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo yose ushaka muri comment nkayikora muri video ikurikira. Indirimbo yiswe African Queen. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, ndabizi, yego ndabizi. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, ndabizi. Reba, ndabizi, urabona mba numva ukuntu umutima wanjye umbwira n'ubugingo, kandi ibyo niyumvamo ni ukuri. Icyo nzi cyo ni uko uru rukundo rwanzamuye hejuru kubera ko uri wenyine ntekereza. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, ndabizi, ni wowe wenyine nzakunda. Nzaguha umutima wanjye, urukundo rwanjye n'umugingo n'amafaranga n'ikindi kintu wakwifuza. Nta kintu na kimwe cyandutera wowe, kandi sinzigera nkubabaza. Nzatanga ibitambo byose mbiguhereze kubera ko uri umwamikazi wanjye wa Afurika. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, umukobwa w'inzozi zanjye. Untwara ahantu ntigeze ngera, umutima wanjye ukavuga ngo ringaringa. Uri umwamikazi wanjye wa Afurika, umukobwa w'inzozi zanjye. Unyibutsa ikintu kimwe, unyibutsa ubwiza bw'Abanyafurika. Uri urukara rwiza. Ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda pe. I love you. Munyemo, I love you. I love you. I love you. Ndagukunda, nkagukunda Munyemo, ndagukunda, ndagukunda Munyemo. Bisobanura umwamikazi. My African Mwamikazi wanjye wa Afurika, ndagukunda, ndagukunda. Indi ndirimbo muri comment mitenyi guha.